Ry'Imana ncikaga kandi noneho agataka ari hasi. Ngiye kugira uzanabyemere, niyo uno mukobwa yaba afitemo zahabu, niyo yaba afitemo diyama, twumvikane. Umva rero nkubwire. Mada, wicunge. Uramurongora, ntumurongora? Wicunge kuko Uramurongora, ntumurongora? Ntabyo nkora. Yambwiye iki se? Nje ndakora ntibakore, mbese ibyo ari byo byose nkoraga amasaha 10, niyo make. Iwanyu ntabwo bazampa inzu ngo banshakire n'amafaranga yo Inzu se? ku kwezi. Ufite inzu nkeya. Rero nkubwize ukuri, ngenda jya kwirebera uriya uri kumpa inzu n'amafaranga yo ku Genda. kwezi. N'ubundi wanatinze. Ikibazo ko nyina nawe nabonye ari indaya, ubwo ngiye nkamushaka na nyina nkajya mbona ari kuza. Sha Senti, buriya uzi ikibazo mfite? Sha mama muri hariya aranzonze. Uzonze uteze? Aranzonze. Njye ntabwo nzi ko ababyeyi ariko babiba. Sha nyine mama buri munsi, buri munsi, buri munsi azana abasore mu rugo ngo nibanterete, ngo nibanterete, ngo muviraho. Ariko nawe rero sinzi, uzi twebwe mu rugo nkubwiye ko kugira ngo nsohoke mu rugo, n'ubu ngubu mba nsohotse ndi kureba abantu bagiye ku kazi, nabwo nuriye igipangu ngo kugira ngo ntakunda ntahura n'abahungu, uri kubyumva? Nonswe wowe none mama wawe ari kuguhereza umuhungu ngo mukundane, ariko uri kumwanga, nako ngo mpajya wambwiye ngo mubane. Aho bagira ngo tubane nyine, ubu se ndi uwo gushaka? Uri uwo gushaka none uri mutoya, reka tubyumve kuri wewe uri mutoya. None sera wakemeye ubundi uwo muhungu nanzwe twebwe twarababuze, twabuze n'uwatuvugisha cyangwa watubwira ati anatubaze n'izina. Ubu ngubu ndinze ngira imyaka 23 nta sheri ngira. Bitwaye iki se? Nta n'uwari wambwira ati bite. Bigutwaye iki? Nta n'uwari wansuhuza mu nzira, niyo twaye, niyo nsohotse igipangu, akenshi na kenshi nsohoka ndi kumwe na meya, si ukuntu byari. Ahubwo weho niyo yaba ameze ute, mwemere. Mwemere? Mwemere pe. Nemere nshake. Ubu Neza njye ndi na n'uwo gushaka. Uzishimira kugira imyaka 30 ukiri iwanyu? Mbwira. Ariko inkoni ihira igihe, isaha yanjye nigera azaza mukunde nawe ankunde. Inkono ihereye igihe. Atari uw'agahato. Kuki sitayi ari umupfu? Ntabwo kumana. Byatwara Senti. iki? Waba iki? Senti. Mbwira. Nawe ndumva ntaho utaniye na mama. Naho nariye na mama. Ntaho pe. Niyo ndakubwiye ngo uwo muhungu si ubundi uwo muhungu ameze ute? Arabazana n'itaka n'ibyatsi. Hasi itaka n'ibyatsi. Azana itaka n'ibyatsi buri munsi, ni umuhungu ejo akazana undi, ejo bundi undi. Ese muri abo bahungu bose nta n'umwe yigeze wiyumvamo? None se umuntu wamubona bwa mbere ugahita umukunda? Ese bo baba bankunze ko baza abakuruye nk'abakuruye intama? None se mbwira, ubundi benshi baza bari kukubwira ngo iki? Ntacyo bambwira nyine, barabazana nabo nta nubwo baba bazi ibyo bajemo. Arabazana ngo gaho mwakire nguyu, nanjye ati dore nguyu. Abo se kandi ibi ni ibiki? Ese mama ubundi yasinze ibibazo by'ino minsi. Sha nawe ubundi nushake wemere uwo muhungu, yaba ameze ute, cyaba ari igipfira kizagera aho kibe kizima, ariko ucyemere. Ubu nemere nshaka? Mwemere, bitekerezo nshuti yanjye, bitekerezo. Wibunze umutima. Ihangane. Sha sindabyakira kwibona Dina nashatse. Ese ntabwo waba umugore? Naba we, ariko igihe kigeze, aka kanya Dina Aka kanya, ungana aka gutya. kanya ugashaka ukaba umugore, nkajya ndaza kugusura wenda mu rugo, wasanga ahubwo wasanga ukoresheje ubukwe, nanjye nakiboneramo umuhungu nyine tukikundana, uzi ko ntazamukura. Mama kumubona kuriya yakwemera ko ukoresha ubukwe? Ashaka ngo mva Ashaka noneho kugira ngo ugende gutyo. Hari n'uwarutse kuzana ngo nitujye mu nzu turyamane, ngo ubundi tugende. Muryamane. Ibaze kweri masha mama. Awe ntabwo mushyigikiye, ariko nyine ubundi ntaribi wamukunda wabishatse. None se ubundi reka, usanzwe ufite sheri? Sha ntabwo ibyo bintu by'inkundo Nta n'umuhungu ujya ndabyinjira na mama wiyumvamo. ntera stress zigatuma numva ntashaka gukunda. Baretse n'uwo mwe wumve nyine ngo uramukunda, mbese uri kumva uzava hagira ukuzuza 27? Hariga umenya ngo ni 19, uzi ngo sindakuze. Ene ntungu ufite 28, urareka kubeshya nawe uvugisha. 19 seriye. Aha. Sana mfite 28 nkanga gushaka. Neza, njye nawe mukuru ni Ni wowe. Ego. Eh, Ego mukobwa akaremera wiki. Nawe ndebera uwo mukobwa wo gushaka w'imyaka 19. Nawe ubundi mwanzuro nimba mero ariwe yafashe. Sha amaherezo ndi kubona ndanagenda none buri munsi ko ari kunkubita nziza gushaka. Wewe ugenda ngo uhage ngo uragenda mu gikoti. Yego. Sha nyina ari kumbwira ngo ningende nk'ihene. Ugende nk'ihene. Umunsi ko ari kuzana umuhungu yamukuruye gutya ngo nitugende ngo dushore ngo ajye kudukodeshereza. Urumva si ukugenda buhene? Nubwo ni buhene cyangwa butama. Ni bukote. Sha senti reka ngende nyine mama adasanga ntari njagaraye, urumva nyine uramuzi ugasanga bibaye ibibazo. Cyakoze abantu Ariko nyine sha ababyeyi b'ino minsi Imana basigaye baradukanira. Sha wagera kuri mama wowe rugasya rutambaye rwose mana yanjye. Mama yawe si kugukanira ahubwo aba yagutanze. Sha ariko buriya mama sanyanga. Aba yagutanze ariko nyine Sha senti reka ngende nyine mama uramuzi nyine asanze. Sawa nanjye reka ngende. Yewe gatata we, yewe gatata sheri, ya la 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 la. Wari ukiri aha kuva mu gitondo uzi ibintu bibaye? Do ndagiye umusheri wawe w'urugongo muzabana ingoto nimba batayikuyemo umugongo bawuciye ikigore cye bakimfashe kaci kirankurubeta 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 kinjyanira umukobwa we kirambwira ngo umukobwa wanjye ngo ugomba ngo kumujyana ngo ukamushaka ngo nkabamenyera inzu ngo nkabamenyera ibyo kurya ngo nkabamenyera buri kimwe ngo nkazajya mbahemba n'amafaranga ya buri kwezi. Mana kuko abandi babyeyi ni uko babaye koko ni uko bafata abana babo. Mana kuko wandemeye iki? Muracyafite n'umwanya wo kurira n'amarira wo kurira n'umutima. Umva nkubwira ahubwo utanagira ngo ntindiseri uriya namara iminota 5 6 7 8 9 10 ataraza ndajya gushaka undi. Setu utuze mbanze nkubwire ibyo nashubije kugira wumve niba turi kumwe cyangwa tutari kumwe urukumva. Mbomba ndamubwiye ni rero njye wa mugore we nifitiye umugore ndubatse urukumvana mu rugo rwanjye urukunjyana mu ubwo ibyo rero kuvuga kugira ngo mbone ukuntu mpikura mbone mpikuye urumva nawe ubundi yagiye aramfata neza neza arananabika ku gikuta arambwira ahita adufungirana mu nzu urumva ngo nitudashakana ngo ubwo ntabwo nzayisohokamo ndamubeshya nti ndabyemeye ninareke njye kuzana imyenda yanjye mu rugo njye kubayo si uko mvuyeyo. Sinjye ko ndi kukubwira ngo tuba abagore n'abagabo ukabyanga. Nahise kuri kumva abandi bari kubwira abantu ngo ba nyina bari kubabwira ngo turabashakira inzu tubashakire ibyo kurya tujye tunabahemba ku kwezi nawe iwanyu baranshakira inzu banshakira ibyo kurya bajya banamemba ku kwezi. Nimba wumva ko nyine njye nzakuzana uzanzana nkanagutunga njya kureba abazagutunga. Dina Dina banguka. Naje. Uriya muhungu umuvuganye ibiki? None se ukambwira ngo nimubwire nanjye nkambwira ntimubwire iki nuko nyine birangira. Hanyuma se wowe nimba nzanye umuhungu hano ukekereza ko muzanye ngo abifoto? Ase man none wowe uzajya uhora ujya kunshakira abasore nagutumye abagabo. Kose Dina wagira ko tukumvikana Se mami nawe reba uriya muhungu umeze kuriya afite umunwa ari kumeguzwa nk'urukwavu ruvuye kurya amashu njyewe n'abana n'umuhungu uri kumeguzwa nk'urukwavu ruvuye kurya amashu nyine se katananterese ngo mbone ko nyine nkubwire ngihene yirebye ubwiza bwira itagize itarishije nose nyine we yanterese mbona ko nawe nukomeza kwirya uzasazira hano urase yuko nzahaguta. Nose uriya urukwavu ruri kurya amashu nese washanuwe hanyuma ukabona bizagenda gute akuzwe ukuntu yari kumeguzwa bizagenda gute subiza uwanjye azaza. Ikintu nkubaza ikibazo cya mbere umbona ute? Mbona uri mama. Umbona ute? Nkubona uko uri. Nyako koko ubona nshaje? Oya. Ubona nshaje? Urabona ntakiri mutoya? Ubu ngiye mbayeho mfite umugabo wo kujya mpakeya nkanyakura sheri shushu pucuri mo bebe urumva agiye bitambera. None se ma uragira ngo mbigenze none se urabona ndi umugabo ngo nkubere umugabo? Hanyuma se ntabwo mva agahinda mfite ntabwo mva ikibazo mfite ntabwo mva icyo nkeneye. Okay, mbese niyo mpamvu wahora unzanira abasore ngo bangire. Nkuzaniye abasore kangahe? Uriya musore ni uwa kangahe? Ni kenshi mana, Nimba atari uwa karindwi, ni uwa gatandatu, urikumva? None hanyuma ukabona bizagenda gute? Aho bigeze ndarambiwe muko. Umva, noneho ngukurire agahukunyu, urikumva? Nkeneye yuko uva hano, nkeneye kuzana umugabo, urikumva? Kandi ntabwo abagore babiri baba mu nzu, ejo utazana mu ntwara. Icyo nshaka rero ni uko ushaka umugabo ukagenda, uranyumva neza? Nta kibazo. Nkeneye umugabo wo kunyitaho. By the way, umva nkubwire, nkeneye umugabo wo kunyitaho, nanjye nkeneye umugabo. Kuba narakubyaye ntibivuze yuko wambangamira ngo nuko ari iwanyu. Ni iwanyu, ariko ntugomba kumbangamira, urikumva? Nyine sima waretse Sibyo? nkazigira kwa shangazi kugira unshingira abagabo ku ngufu. Hanyuma se kwa nyogosenge amaherezo nimunaniranwa ntuzagaruka nguje iwanyu. Ariko ku mugabo wawe mfite uburenganzira bwo kubwira ati hama iwawe, urikumva? Shama, uriya mugabo, uriya musore rwose nabonye ntazi. Umusore ariko si wowe kumubwira, uzi ko ukeneye umugabo. Umva, kumubwira tukamutereta niba byamunaniye, wowe biba bikugoye. Mbese ndi kwiteretera ni Ngaho nyumvira, ni ukuri. Ntabwo ngiye Si kuri ikimara. Ntabwo nakwiteretera ngiye. Hazaza umusore unkunze nanjye mukunde tubane. Umva nkubwire Dina, umva nkubwire, kwanze ndeba mu maso nkubwire iri jambo: umaze gukura. Ikindi kandi nanjye ndacyari mutoya. Ukeneye kumpa amahoro, ukeneye kumpa agahenge rwumva, ngashaka umugabo, urabyumva neza? Nkeneye umuntu unyitaho, ndacyari mutoya, nakubyaye ndi muto, urumva? Kuba ureba rero ukabona njye nawe turesha, ntugatekereze yuko ngo nkubwire narakubyaye, ariko aho bigeze nawe uri kuntera iseseme. Wari ubizi neza yuko muri iyi minsi uri kuntera iseseme? Wari ubizi neza yuko ndi kukureba nkumva ntarye n'ibiryo? Wari ubizi neza yuko n'izi saha ndi kumva nabuze aho nduka? Sigara uraranuka. Wasanga umugabo, shaka umugabo uve hano, urikumva? Nkeneye amahoro, nkeneye gushaka umugabo. Ikindi kandi nta bindi ndenzaho, ndanzuye empuwe entere. Ikiriho ni uko wowe ugomba gushaka umugabo. Ngewe gushaka uri n'umusore ngiye kumushaka, nutemera ngo akurongera kugira umugore, urambona. Ndamwemera. Urumva, ugomba kumwemera. Nubona ari gutinza atinza ibintu yanemeye, wanamuhereza akakurongorera muno, yagutenda akakujyana, urabyumva neza? Yego. So nisi Ndemera. Ndakubwiye ngo nawe yaba adafite inzu, uzemere njye bakodesheje inzu ku ruhande bwihishwa, ariko akujyane ngo n'amahoro. Ahubwo se wazaduha iyi ngiyi ukaja kuyikodeshereza wowe? Inde ko nta n'isoni, nta soni? Hanyuma se ko ndasohoza, ndasohoreza mu kode? Nkeneye umugabo. Njye ibyo nkubwiye nibyo, kandi ubyumve ubyiteho. Ndakubwiye ngo ugomba gushaka umugabo, urabyumva neza? Yego, Bitabaye ibyo ndakunigasha nuko. Nabyumvise ma, nabyumvise. Ujye umenya ko nakubyaye rero, urantegeka. Ibyo ni byo nsigaye ndiberamo gusa. Ni wowe? Mama, ngaho bite? Kandi nizera ko murabikora nk'abana bakuze. Ego, nibyo biba byoroshye. Ubwa n'ubu bw'akazi nabyo nyine. Akarago biroroshye kuko si turakorera mu nzu, twakorera mu nzu mama wawe arimo se. Ngwino nce kukorera ahantu turakorera. Tugiye gukora ibiki? Kuko si ntabwo wabimenye, kuko si muramba ngaho. Tugende nce kugutera inda vuba vuba, tugende. Se kandi Niba ujyanye he se kandi? Enye. Ujyanye ngo tugiye gukora, turakora ibiki? Ubundi reka mbanza nkubwire wa mukobwa we, reba ejo bundi muri nuzi, ejo bundi hari uwundi mumama wigeze kumpamagara ngo nabwo ngo nje kumurebera umwana we. Ntabwo nyoko yakubwiye se? Yambwiye iki se? Nje ndakora ntibakore, mbese ibyo ari byo byose njye nkoraga amasaha 10, niyo make. Tugiye gukora Kuba ibiki? ntabwo wabonye ukuntu ndi umusore, kuko si turakorera mu nzu, ko se twakorera mu nyoka rimwe. Tugende nje kugushiramo, ari inzu hirya mfite, ngwino tujyanemo. Ntuzi tugiye gukora ibiki? Kora icyo kibazo ndi kukubaza. Ngwiki? Tugiye gukora ibiki? Kora icyo kibazo njye nkeneye kumenya. Ese ubwo nabakubwiye ko ndaza, ntabakubwiye nyine gukora si waho uri umwana? Mbabariye, nta kazi nifite. Harimo ibintu byo kuryama. Ntuzi kuryama ni akazi? Hmm? Kuryama ni akazi? Kuryama nyine ni akazi. None se ubwo kuryama, none se kuryama hari ukuntu uryama umuhungu akajya hejuru y'umukobwa? Yego ko mana. Nyine nibyo mama wawe ambwiye ngo inze ngo ngufashe. Wagenda se ari mu nzu? Hari mu nzu se? Ubwo nyoko natama nutama rama. He. Umva niko. Ibyo ni ibyanyu, ni wowe uzi ibyo mwavuga. Umva umukobwa wawe aranyima. Nikoma, ibyo ibi ni ibiki ndi kumva? Ubigenze bite? Yakubwira se Nyine. kandi si nguyu uwo wazanye. Ntumbwire ko noneho wanze, ntubimbwire. Simaka ari kumbwira ngo turyamane, ni ibimuzaniye ngo ndyamane. None biragenda ute? Iyi rata mubwire azi ngo Umva cyangwa se tugenda ari we home, kuko nawe waba wanzaniye ubusa. Umva kandi nawe ukuntu ubaye imbwa. Ntasi mbaye imbwa gute? Ubwo niba umukobwa aka ni akaroti, urumva aracyafite ubusugi, ariko waba yagusugiwe cyangwa se ubusugi bwabo wongera ubusubizemo. Noneho uyu ubwo gusugurwa kwawe Hanyuma umuhereza uyu none ubusugi. Uzanjyana wanjije. Ah, icyo aya turakoresha, ntuzi turakoresha bwa bwiri. Njyewe yakwemereye ko yanjyana, ko ari kumbwira ngo ni ugukora nuko akigendera. Umva nkubwire. Aya ndamujana, urumva nyine agomba kumanza yama, ariko kugira ngo numve ko arimo nimara n'ikibazo afite. Uramugira umugore? Mpite mugira umugore rwose, ibyo ni ibintu byoroshye. Si ibyo birabaye. Umva nkubwire, ntunenge Gakare mu umukobwa. nda. Umva rata, inzu ngiyi. Ntako naregeka. Inzu ngiyi. Genda umusamure, urakumva? Genda umusamure, inzu ngiyi. Tugende. Ubundi ikibazo cyo ni uko Nta muhungu wawe wajya amana nawe, nimba muhungu wawe wajya amana, cyangwa se ubusugi bwawe ubuhereze mama wawe. Naho baba baramurongoye cyangwa mbwa nuko umukura hano ukamujana. Ese njye narongora Nawe utanzaniye umuntu? ibintu by'ubugoryi. Nyine umva, manza nkubwe, ubusugure bwawe buhereza uyu, ubusugi uyabuguye Duhita ari waho twijyane, cyangwa se nimba atari ibyo uje kumwirongorera, cyangwa ufate ibiti upfurike. Niko ma ufashe uwo mwanzuro? Sibyo? Ni ukubwira wowe mugende, iyi ni inzu, umukore ibyo mbabwira, ubundi numara kumusamura umujyane. Ubwo ari wewe, nimba banarako nimba Njyewe nemeye no kubakodeshereza inzu, ukwezi kugera nkabahereza amafaranga yo kwishyura. Kubera iki uri kutubwira ngo Uri kumva? tugukodesha? Kuki uri kumuma ko gahato natarebye ko ari muzima, natazi n'imico ze? Aho kandi ari iki kibazo dufitanye? Ikibazo mufitanye kuri uko umushihura. Mugende nyine, mugende mujye kubikora. Kubikora si ubwo yanduye se? Ngwiki? Nanje nta nubwo nawe nanabirebye. Yaranduye se? Yaranduye ubu waramwanduje, wanjije. Iki? Ntabwo yanduye. Tugende uri wewe huma. None baragusugiye se? Bagusugiye, ubusugi uracyabufite cyangwa ubumanzi uracyabufite? Ubumanzi nibwo ugifite ingo, nimba ubumanzi ukibufite, noneho ubumanzi buhereze mama wawe, mama wawe aguhereze ubusugi, uze tugende mu nzu. Si byoroshye? Cyangwa se tugende cyangwa Umva rero muhungu we, niko nawe ugiye kumbera ingegera. Ako njye ndi umwana Niko mwiza. ugiye kumbera ingegera. Tugende ari wowe umanye, nose ubwo ntabwo najana aka kantu kawe. Umva nkubwire rero, nimba byanze, mvira hano nawe ugende. Ah, ibyo byoroshye. Ubwo nimba urapfuye, Mvira hano ugende. nimba urashiramo Umva, bote. Uranze, ndi kukubwira ngo nzajya nkwishyurira inzu, undongorera umukobwa uri kubyanga. Nase ubwo tuvugisha ibintu by'ukuri, nimba wa mama nawe ushize mu gaciro, umva hata nawe wa mukobwa we, ubwo nimba wanze kunga uwo muntu bivuze ko kukubita. None se hanyuma kukuza kukureba ntabwo nateze? None Utekereza yuko biba bitangoye? Nase nimba wateze uba arwaye sida, cyangwa se tugende ari wewe. Uwo mafaranga nafashe se nibwo nje kuza Ubwo umugabo wa mbere kugushaka apfuye ubusa. Umugabo wa mbere arakunaniwe kuba yakuja mu bagabo bandi. Genda, mva iruhande, genda. Inzira inete ni itike nateze wanjijiwe kuza kukureba nawe wambwa akazi we. Ikintu kiriho ni uko urapfira mu iyi nzu niba udakeneye kurongorwa ngo ugende. Nusima uko ari we unyanze, ni njye umwanzi? Wanze. Hanyuma wowe uri kwikokobeka gutyo, umuhungu ari iruhande rwawe, kumwegera ukamukoraho nkawe nkuzi icyo ukeneye, ibyo ari ibintu bikaze ye. Noneho ndi urazana ndabikora. Niko kazi umpaye, niko kazi umpaye ra. Dina, ngiye kuguha amahirwe ya nyuma, amahirwe amwe ya yandi, ya yandi Mana ishobora byose, ya yandi ya nyuma. Ubyumve yuko nutemera ngo bibe ugenda umvira, uri kumva? Ngewe ubwanjye ndazana umugabo nkeneye ngo usohore, sinzi uyu urangarira kuko uraba wambangamiye. Uri kumva ukuntu biregenda? Ngiye kumuzana, numwanga ngenda mwitereteramo umugabo wanjye. Uri kumva? Nubana mutirasa akaba umugabo wanjye akemera, ntusubire no mu nzu gufata imyenda zawe, nta nubwo uraba wemerewe gusubiramo. Uhite wangara, wajya uraba mu kiraro, wajya hehe, ibyo si bindeba. Urabyumva neza? Wampacawe, icyo nkubwiye cyo. Ariko n'ubundi nta n'impamvu yo kwinjira mu nzu, reka nze njye kumushaka, usigara uri kubitekerezaho wa mukobwa we amaheru. Iwanyu ntabwo bazampa inzu ngo banshakire n'amafaranga yo Inzu ku ufite kwezi. inzu nkeya. Aha rero nkubwize ukuri, ngenda jya kwirebera uriya uri kumpa inzu n'amafaranga yo ku Genda. kwezi. N'ubundi wanatinze. Ikibazo ko nyina nawe nabonye ari indaya, ubwo ngiye nkamushaka na nyina nkajya mbona ari kuza nijoro. Kabose kababomorera icyarimwe. Ese chéri, wareka tugategereza ayo mezi, nako imyaka 4? Amezi y'ibiki? Ufite ibintu. Ubwo rero ubwire nyoko ashaka amafaranga y'inzu ya buri kwezi, cyangwa dushakire inzu, cyangwa nyine ashyireho n'uburyo Vuga. bundi Uvuye aho. busanzwe. Sigira vuba mve impamvu. Bitabaye ibyo uragumiwe.